Akaliza mwana wanjye, urabona ko ndembye, mba ntagishoboye kukurera, dore nzagusigira gira amata, gira amata rero ntuzakomeza kukwitaho, umuco n'uburere nagutoje uzabuhoreho kandi uzaburinde, umunsi uzaba utakimbona uzaba umukobwa ukomeye, kandi urabizi neza ko uri umukobwa w'igitangaza. Uramenye ntuzagire ibiryo ufata cyangwa icyo kunywa udahawe na gira amata cyangwa nyampinga. Uranyumva? Rero mwana wanjye, maze igihe umutima urandya mu nda, jya kundebera bashiki bawe, dore mbafite muri batatu, sinzi muri mwe ufite ikibazo. Yego. Mukasekuru niwe mukuru, na Mukanyandwi agakurikiraho. Ubwo rero ni ukujya kubareba, ndabikurikira, ukareba ko hari ikibazo bafite, ndakwihanangirize ugende ubarebe, ndabikurikira. ntusanga ari amahoro uraza umbwire, ariko ujyayo banza urebe abashumba, urebe n'abagaragu ndetse n'abasha, kuko ngewe badahari ntacyo nashobora, imbaraga zanjye ni nkeya. Ndaje mbikurikira. Genda ubarebe ko abantu b'iki gihe bababwira ntimugendere imbere, muze mutange amakuru ko bimeze, ubanza undebere neza ko Mukanyandwi amafuta kiyafite, kuko uwo nawe namugiragaho ikibazo, nta bwitonzi mbese buriya namubonagaho. Ntuzigere ubabara cyangwa ngo ugire agahinda, sibyo? Kandi uhumure nzakira, sibyo Akaliza kanjye? Ujye uhora uzirikana ko uri umwana wo mu batware kandi uri Akaliza ka Inkindi. Gira amata, ndakomerewe kandi ndarembye, dore ikirere rero kimeze nabi, reka ngire njye kuruhuka. Inshingano zawe urazizi kandi ukomere ku ibanga. Mwana wanjye, ngiye kuba nduhutse kuko numva naniwe, urabona ko ndwaye. Ndabikora. Ubanza urebe neza uzumbwire. Ndabikora nk'akazi. None se ugiye ubu cyangwa se urabigenza ute? Aho nashyira mwibihe uzagirayo? Dawe aka kanya ndagiye no kubinegeza. Nuko mwana wanjye genda. Sawa. Mbere yo kujyayo, Ndakumva. ubanza urebe abashumba. Yego. Wamenyeshe ko udahari. Yego. Kuko nsigaye njyenyine. Yego. Urebe n'abaja n'abagaragu. Ndabyumva neza. Bakunyitaho. Yego. Ubu sinabona uko nota umuriro. Yego. Sinabona uko nakwizanira amazi. Ndabyumva. Ko byangora. Yego.
ubusabe bwawe bwumvikanye. Urumva? Urasabwa guhitana ise wo mukasekuru. Urasabwa guhitana ise wo mukasekuru. Ubusabe bwawe n'icyifuzo cyawe kibone kigerweho. Umugisha wa mukasekuru ushingiye kuri se. Ngaho genda umuhitane. Binashoboka uriya yohoheye mungana agenda ajye kwangara. Muzerwa mbwira miki. Mbega nanjye ntabwo nifuza ko mukuru wanjye aguma muri runo rugo. Oya, rwose gira ubwenge sha. Gira ubwenge. Wenda nanjye numara kugera ubutware neza. Wenda uzajya undeba ijisho ryiza. Reka sinshaka ko rya jisho nshima nkunda bizarangira. Nuko ibyo uvuga ni ukuri uko byagenda kose mbona mukasekuru agomba gusohoka muri uru rugo. Mukasekuru agomba gusohoka muri uru rugo uko byagenda kose. Ni ukuri wiba umwana. Ngomba kubyaza amahirwe yanjye umusaruro. Rwose nanjye ndimo ndaca hasi ndimo nca hejuru. Igitekerezo cyiza nk'umuntu w'umugabo wungiriye inama ntureba noneho. Mpaye inama nziza cyane. Ni ukuri pe. Nawe ujya unyumvira ujya ugerageza ugenda utata umbwira uko bimeze ariko uko mbizi neza ndabigerageza. Mukasekuru agomba gusohoka muri uru rugo kuko mukasekuru amahirwe yose uri kubyumva ndumva nta gisubizo kizimuri muri abo kuko njye naragukunze narakwiheba. Urabizi hano ndi umugaragu nawe ukaba umwe rero ntabwo byakunda wararaye mu buzima. Ya nanjye ndi gukora ntikoresheje ngerageza gushyira mu biganiro ngirana n'umutware inshuro nyinshi ndagaruramo mu Kanyandwi. Nizere ko uzampemba nugerayo. Sibyo se? Ayi Kasekuru kuki numva ari ufite ikibazo mwana wa uramahoro Imana ikundindira ubuzima Kanyandwi ko numva ngushidikanyaho kuko Kanya nawe amahoro mwana wanjye aho warikosoye ndumva ibikoba binkura Mana ndinde urubyaro. Yego rero tangira none cyane utangira ujye mu ukore mu bituzu ukore mu gihumbi zamuke mu rukenyerero rw'umwami intoki zawe nziza umukoraho ukimara kumukora mu bikari mu rukenyerero umusekere niyo nyinya yawe sha imeze nkamwe mu marembo agize Siyoni. Imfubyi muze bigaragara nabyifuza. Nari mbikeneye rwose. Ubwo rero ntuba umwana nanjye ndimo nifuza ko wagira uriya mwanya ibutware sibyo? Ntabwo nawe umwana Mukasekuru agomba gusohoka muri uru rugo ni mukuru wanjye ariko amahirwe yose niwe yahorana mu buzima. Nanjye uyu mwanya ngomba kubyaza umusaruro. Biraramuka ibyo iyo nzira byanze uragenda uce imyisheke imikorokombe intagaraso ryo n'inki ugenda uzingazinge mu ishasho ushyiremo umusatsi rimwe na rimwe wanahimbuka avuga ko ari inzaratsi. Sinkubwiye nyine ngo ujye muri bene izo ngeso ariko wagenda ugaca ibintu nk'ibyo byakatsi ugashyiramo imisatsi yaba ari imisatsi yahagaragara n'ahatagaragara
byose wafata ugapfundikira mu gishashi cyangwa mu rujyo. iyo nama uvuze ubwo ntabwo waba ari ukuroga, iyo nama ariko mpaka gerageza nawe ugere hariya wiba umwana. icyo ngomba gukora neza ni uko agomba gusohoka mukasekuru. Yego uburyo ubwo ari bwo bwose bizagendamo ntabwo mbwitayeho, ariko mukasekuru agomba gusohoka. ngomba kubona aya mahirwe nanjye kandi akanyura mu mutwe. yego nzere rwose ugira inama nziza, nkabona rega ndakwemera. yo ni ukuri rwose urakoze rero nk'ubu umwana kandi nanjye ntegereje igihembo. ntabwo nzaba umwana mwirirwe. saba umunsi mwiza. yego namwe. mwese ndabona mwateranye. ubu ni cyo gihe cyo kugira ngo musubizwe ikibazo mwajyaga muhora mumbaza. ubuse n'iki gituma uyu mwana wemera kumupfira? mfite umwanya muremure, mutege amatwi mwumve. irama muhaye uburenganzira, birababasha buri kimwe cyose. umukasi babaje bose baranga urabizeye kuko hari igihe bagenderega babisakaza n'ahantu hose. iyo ugambanye buri wese azi ikibi. bakobwa banjye muzi ko mbizera, nubwo ndi umugore w'umutware ariko mbafata nk'abana banjye, niyo mpamvu mbita abakobwa banjye. muri kunyumva? yego turakumva mwabujeje. mutege amatwi mwumve kandi mubimire mu nda zanyu, maze murebe icyo ngiye gupfira. niko mwabaje niyo muzagamba. mutege amatwi rero mwumve ikibazo, murahita mubona igisubizo cy'uko muri kumbwira ngo kuki nemera gupfira uyu mwana, mwemera nkasendwa kubera uyu mwana kandi ntaramubyaye. gira amara nawe ukomeza inkuru yawe. cyose bijya gutangira ari umukobwa utuje yibera iwabo nta kibazo na kimwe afite. gusa nifuzaga n'abahungu bose, haba abagaragu, haba abashumba, abahigi, abana b'abatware ndetse n'abatware.
uzi ko nkanze wowe nta soni. Ntukikanga mukobwa mwiza w'amabo kwegera amata. Numvishe neza mukobwa wande? Mukobwa w'amabo. Ngo mukobwa wande? Gira amata mukobwa mwiza, urabizi ko ngukunda. Urabizi ko nta na kimwe ntagukorera. Mbikubwiye igihe kinini ako ntago nyumva. Nubwo ari ubukene ejo bwakosoka. Ubuzima nabushaka tukabaho neza tugatunganirwa. Mwanze ko ubutunzi wabushaka. Nese n'icyo gihe wabushaka urumva wabuntungishije iki? Tuvugishije ukuri ntaretse kwisumbukuruza urumva wantungishije iki? Gira amata hari bimwe mfite. Ibiki? Mfite imitungo databuja yarangabiye. Igira ikibazo bira byose byabe byawe. Ntago rero kanamugire wa mugaragu iri haruguru. Ntago ari wowe. Yego ndabyumva ndi umugaragu. Ariko mu kuba umugaragu nitwaye neza databuja arangabira. Yakugabiye iki? Yampaye amashyo, yampaye imitungo, yampaye iki? Ariko kanamugire wagiye wemera kuri umukene wowe urajya kumuhunga ufite icyo ntungisha. Umva nkubwira ikintu cyiza kizima. Numvaga nshaka kukugabira. Ungabira iki se batakugabiye? Bakugabiye nyine mu magambo. Numvaga nshaka kuguha ikibanza mu mutima wanjye, nakugabira umutima wanjye. Ikibanza mu mutima wawe. Icyo kibanza sinzagisora mu mutima njye kugitera ahantu nkubakemo inzu. Icyo kibanza nzagikoresha iki? Gira amata mukobwa mwiza. Urukundo ruruta byose. Ikibanza mu mutima wanjye kiruta ibya mirenge byaba biri hano hanze ku isi hose. Ikibanza mu mutima wawe. Icyo kibanza bacyubaka he? Ikibanza ni urukundo nguhaye. Urukundo n'umutima wanjye. Uwo mutima nzawugaburira abana twumva twabyarana. Subiza. Hayo ngo ndi umugaragu. Urakagaramiye ugaraga. Asane. Uburaje n'ibituza bidafite shinge na rugero ko bwo mwiza. Ahubwo si byutse mu gitondo ukaraba mu maso. Urakamura n'urudaru bini bugufi. Ubundi sinjye urabona nawe tureshya. Bahanze ndebe turiko ku maguru zamure hejuru urabona nawe tureshya. Ha, kanigendere. Ahubwo ntarasubiramo. Mbare kabiri wagiye. Sibyo ko nanivugiraga. Niba wivugiraga ngahaguruka ugende. Nagira ngo nkumve. Nyine haguruka ugende niba wivugiraga. Kanigenda ariko nzagaruka nje sha. Ugaruka gukora iki? Nzagaruka nje. Ugaruka gukora iki? Uzibeshye ugaruka ngo nguteze data kuro. Oya ndaje ko niba ari byushaka. Nigendere basi. Vana urwo rudaho ngaho. Ako nzagaruka. Nibitwe bibi. Ako ndacyagukunda. Ndagukunda. Ntabwo ibyo mbyitayeho.